Gufungwa mbaye mbibabwiye, aho gufungwa mwandasa nkapfa nkakurikira data wambyaye, kuko n'ubundi ntabwo naba ngiye kubaho, naba ngiye gupfa nabi. Nibyo, Usanase Sharon uzwi nka Jackie yafashwe, arafashwe ejo, akaba agiye gukurikiranwa afunzwe. Akurikiranwaho gukora ibikorwa by'ibiterasoni mu ruhame no gutangaza amakuru y'urukozasoni hakoreshejwe mudasobwa, gutukana mu ruhame, gushyira ahagaragara amashusho yerekeranye imikoreshereze y'ibitsina, akaba ari ibyaha agiye gukurikiranwaho, akaba afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Gikondo. Ndetse ibi byaha akurikiranwaho hakaba harimo ibihanishwa igihano cy'igifungo kuva ku myaka 3 kugera kuri 5, hari n'ibindi bihanishwa kuva ku mezi 6 kugera ku myaka 2, hakiyongeraho n'ihazabu y'amafaranga kuva kuri miliyoni 1 kugera kuri miliyoni 10. Ibi byose rero, ndibuka neza ubu tuvugana bwa mbere yari mu matariki nk'aya umwaka ushize, yari itariki 13 z'ukwa 12, umwaka w'2023. Ubu urumva ko umwaka ushize tumwigisha. Urwego rero rwakomeje kumugira inama bivanze no kumwihanangiriza. Umuntu nk'uriya agatumiza itangazamakuru, niba ari itangazamakuru cyangwa abakoresha YouTube channels, bakamushyira nka mikoro zirenga 15 imbere, ubwo ni YouTube channel zirenga 15, yarangiza akabaha ibintu nka biriya by'umwanda. Nabo ubwabo YouTube channel zabo baba bazigira cheap, baba bazigira cheap, baba bazitesha agaciro, bashyiraho umwanda nk'uriya, baba banas Jackie mu musengeri ni uwo gusengerwa. Nta mwari w'u Rwanda bagakwiye kujya hariya imbere y'abantu ngo atinyuke avuge ngo ntabwo bamurongora neza. Mana Nyagasani Uwiteka ushobora byose, uyu mushiki wacu Jackie rwose umugenda imbere, umugenda imbere, urebe ukuntu wamuhindura, kuko nta wamuhindura, nta n'icyamuhindura uretse imbaraga zawe wowe Uwiteka. Mana Nyagasani, uyu mukobwa rwose ari gusebya Abanyarwandakazi, arabandakaje ndetse n'Abanyarwanda muri rusange. Wajya kurongora Jackie koko si nko kurongora ikihebe ko sinabibabwiye mwa bantu? Yakaretse gusetsa. Kwisukaho umuriro. Jackie koko kiriya kihebe, nawe ngo urarongoye inguzanya amagore. Ejo nzabibabwira neza, sinabivugiye ahangaha. Kumutera umwaku. Sinabivugiye ahangaha imbere y'abantu, none niko bigenze. Uriya mukobwa ashobora kuba afite ikibazo mu mutwe. Nakubwiye ngo Ahubwo iki? Navuze ngo uriya mukobwa byavuze. bamupimishe pe, niba atari ibiyobyabwenge afite ikindi kibazo mu mutwe, ashobora kuba afite ihungabana, kuko amagambo avuga y'ubwayo agaragaza yuko nta burere, nta ndangagaciro nyarwanda. Umukobwa utinyuka akajya imbere y'abantu akarahira ngo ndagaswera mama. Hamagaye umwana w'umukobwa bita Jackie, abantu bose barabizi. Ndamubwira nti: "Jackie, ibintu byose ugiye gukora amagingo aya ngaya bishobora kuza kuviramo ibyaha." Hagiye hakoreshwa amagambo akomakomeye cyane ku munsi w'ejo barimo barahamba iyo mpeta. Ntabwo bari bumushyikirize RIB, ahubwo polisi iramujyana iwawe. None se? Kera nakoreye ikiganiro ndi kumwe n'umukobwa nk'uyu, tari nkaba nageze mu mabere, tari nkaba nageze ku bibero. Ubu ndacyabikora. Ni abakobwa Wabiciwe bakiguza. n'iki? Ni abakobwa bakiguza nabo. Nabikoho na RIB. Jackie, ubu aka kanya tuvugana ntabwo uri umugore w'umugabo runaka. Kare, mu izina rya Yesu, abadayimoni, ahubwo Imana yakoze kuba ndinda, kuko nari kuzicuza cyane iyo mba umugore w'uriya mugabo. Amakuru ndi gukubitana nayo, hari abagira bati ni prank. Jackie, nyir'ubwite ibi ni ibiki? Nyir'ubwite ntabwo actually nyir'ubwite. Ndashima Imana yo mu ijuru yo kabyara, Imana irengera imfubyi, ikarengera imfubyi n'abapfakazi, ikarengera abanyabibazo bose, ikankura mu menyo y'abasetsi. Yakoze kwigaragaza, akagaragaza ubugabo bwe, akagenda akajya kuba injajwa, akajya kuvuga ibanga ryari rihishwe. Akagenda bakitanguranwa akavuga. Bavuze yuko ngo Jack adashobotse iki, none ushobotse n'uriya bari kuzanshobora. Urakoze. Jackie, nkwiyame, nkwiyame, niyo waba uzi gushimangira gute, ntiwashimangira ahantu hashimangiye 13. Ibyo bintu byo kuvuga ngo ntabwo azi kurongora, wemeye kwambika impeta nta mutararyamana, aha nawe ndakugaye, ndakunenze. Ntabwo uri umurokore ngo uvuge uti. Nabanye nawe cyangwa se nemeye impeta tutari twaryamana na rimwe, nari ntegereje iyo mpeta. Njyewe nabibonye kare biranduruma, nkibona harimo ikintu kimeze nka mukorogo ukuntu ku muntu w'umugabo, niho nahise ntangira kugira akoba, numva akoba karantashya, ariko ndaceceka. Bati batagira ngo ni bwa bundi ngo budataha butagezwa intorezo, mama reka nicecekere. Ukibona ibirabagwe. Nkibona ibirabagwe, ibikoba byarankutse, ngo ntabwo yigeze amukura mu nzu yabagamo. Icyumba na salo. Y'icyumba na salo, batari bambikana ziriya mpeta. Uwitwa Dumba nawe wirirwa amwogeza, Dumba mumumbwire ngo hari igihe yajyaga avuga ibintu bizima, ariko noneho.